ariko iya bataza kumuhesha ngo bamujyane ijoro ryose natwe tuba twishimiye wenda tukahacumurira byari umujinyu uvanze n'agahinda kenshi ku baturanyi ba uworoheje Ange Marishari na Nyirankundi Imana Konsore bahe ku mwana wabo w'umwaka umwe n'amezi umunani atewe ibyuma mu mutwe nakana bakundaga kwita Michele n'abandi bakuru ba Michele batatu nabo bakaba bari mu bitaro kubera amarozi nk'uko abaturage babivuga Ndagije Imana Jean de Dieu ni nyirarume w'uyu mwana Michele wishwe atewe ibyuma mu mutwe umukozi yari aryamishije umwana mu cyumba cyabo atari cy'ababyeyi arangije ajya mu kazi ke arateka amaze guteka ashyushya amazi ngo akarabye umwana afata se umwana aryamye mu masaha 9 saa 10 akaba agiye kugera saa 10 atarakanguka reka njye kumukangura mwozi ajya asanga umwana haryamye yozuyeho amaraso yanavuze agira ubwoba ahamagara nyirabuja ati mama teta ati ndabona umwana ameze nabi waza ukareba ati bwira mama keve akurebera uko bimeze nk'umubyeyi uraho ambwire amubwira ngo ngewe nagungwe ntajya yegera abapfu aranga umukobwa arongera amagara mu nyirabuja ati yewe ati yandi umwana mutoya w'imyaka 9 ahita aterura wa mwana aramubangatana aramuza ati mama keve uwo wapfuye nyine niwe umuzima niwe wateruye uwo wapfuye ati mama keve ati dore yapfuye reba ahita birukanira ku marembo ati tumumvanire mu muryango mumvanire mu muryango mujyane umurambo wanyu ati sinamukoraho n'abana banjye ntibamukoraho bamusubiza mu buriri baramuryamisha nyina baranaje asanga byarangiye ntawamuneze bamuteye icyuma hano cinjiramo imbere harimo umwenge ungana nka gutya bafata icyuma gishyushye bakimukoza hano mu ruhanga inshuro ebyiri bivuze ngo umuntu wabikoze ni umuntu wateguye umushinga neza nyine wize neza aba baturage bavuga ko byanze bikunze bakeka umuturanye w'uyu muryango bari basanzwe bita ama Kevin kuko ngo uyu mugore baturanye umuryango kuwundi kandi bakaba bari basanzwe bagirana amakimbirane ya hato na hato bakanakeka kandi undi mukobwa witwa Liberata wari umukozi witaga kuri uyu mwana Michele witabye Imana ubwo byabyo kutavuga ngo turakeka umukozi gute kwivugira ngo acike nabyo ni ikimenyetso yego kabiri kindi ishobora gutuma tunabikora ni gute umuntu agutabaza nk'umuturanyi ngo ndebera ari wowe uhari ntureba uri umubyeyi nabyo ni icyaha icya kabiri kuki nk'umubyeyi wabonaga ibyo bintu ko atahamagaye nimero y'umuntu babana mu gipangu ayigira hakarinda guhamagara uwo mukozi bakeka ko ariwe wamwishe umukozi yamwishe agumaho twebwe dore ntuye hano hano n'abaturanyi banjye batuye hano nawe twajyaga tubonana ariko sinarinzi ko afite iyo satani ingana gutyo yamuziritse umutima ameze gutyo mu burakari bwinshi abaturage bavuga ko batiyumvisha neza impamvu mama Kevin ngo wajyaga biyoberanyaho yita umuhanuzi inzego z'umutekano zamutwaye hakiri kare bakamubakura mu maso ngo bakabura uko bihorera kuko ngo nabo ubwabo bari biteguye kwishora mu cyaha cyo kwihanira ese ko muri iki gihe umuntu agenda yambaye ugahuka intama imbere ari amasega aryana ubwo wabivuga ngo iki muraseka mukavugana ariko nta muntu ureba mu mutima w'umuntu ariko iya bataza kumuhesha ngo bamujyane ijoro ryose natwe tuba twishimiye wenda tukahacumurira uretse umwana Michele wishwe ateye ibyuma mu mutwe abaturage banavuga ko bakuru be batatu bari mu bitaro bya Kibagabaga kuko barembye ngo bishoboka ko nabo barozwe noneho igitangaje abakuru be bose nabo yabaroze nabo bari mu bitaro bakuru be bangahe batatu ubu bari mu bitaro Kibagabaga ndetse n'umwana we nawe yariye kuri ibyo biryo yabarogesheje atabizi abaturage basaba ko bahabwa ubutabera bunoze byaba ngonguza hamwe n'icyaha cyo kwica uyu mwana nawe akaba yakwicwa gusa ngo bitabe ibyo akazazanwa kuburanishwa imbere yabo aho yakoreye icyaha bace n'umuco wo kudahana niba birivuga ngo wicishije umwota nawe yicishwe indi wenda leta y'u Rwanda yakuyeho igihano cy'urupfu ariko hari ibindi bihano birura mu Rwanda bihari umuntu yagabwa umwana utarakarira ngo ahabwe akagusekera
Yongwe TV twarangije gutunganya inkuru na rwego rw'ubuyobozi cyangwa izindi nzego bireba rwagize icyo rudutangariza kubijyanye n'iyi nkuru gusa amakuru agera kuri Yongwe TV nuko uyu mugore wa Makeve n'umugabo we icyarimwe n'uyu mukozi witwa Liberata ngo bamaze gutabwa muri yombi n'inzego z'umutekano ashyushye amazi makarabye umwana afata se umwana waryamye mu masaha 9 saa 10 akaba giye kugera saa 10 atarakanguka reka njye kumukangura mwozi ajya sanga umwana haryamye yozuyeho amaraso yanavuze agira ubwoba ahamagara nyirabuja ati mama teta ati ndabona umwana ameze nabi waza ukareba ati bwira mama Kevin akurebera uko bimeze nk'umubyeyi uraho ambwire amubwira ngo ngewe nago ntajya yegera abapfu aranga umukobwa arongera amagara mu nyirabuja ati yewe ati yandi umwana muto ya w'imyaka 9 ahita terura wa mwana aramubangatana aramuza ati mama Keve uwapfuye nyina niwe umuzima niwe wateruye uwapfuye ati mama Keve ati dore yapfuye reba ahita birukanira ku marembo ati tumumvanire mu muryango mumvanire mu muryango mujyane umurambo wanyu ati sinamukoraho n'abana banje ntibamukoraho bamusubiza mu buriri baramuryamisha nyina baranaje asanga byarangiye nta wamuneze bamuteye icyuma hano cinjiramo imbere harimo umwenge ungana nka gutya bafata icyuma gishyushye bakimukoza hano mu ruhanga inshuro ebyiri bivuze ngo umuntu wabikoze n'umuntu wateguye umushinga neza nyine wize neza Aha baturage bavuga ko byanze bikunze bakeka umuturanye w'uyu muryango bari basanzwe bita ama Kevin kuko ngo uyu mugore baturanye umuryango kuwundi kandi bakaba bari basanzwe bagirana amakimbirane ya hato na hato bakanakeka kandi undi mukobwa witwa Liberata wari umukozi witaga kuri uyu mwana Michelle witabye Imana ubwo byabyo kutavuga ngo turakeka umukozi gute kwivugira ngo acike nabyo ni ikimenyetso yego kabiri kindi shora gutuma tunabikora ni gute umuntu agutabaza nk'umuturanye ngo ndebera ari wowe hari ntureba uri umubyeyi nabyo ni icyaha icyakabiri kuki nk'umubyeyi wabonaga ibyo bintu ko atahamagaye nimero y'umuntu babana mu gipanga yigira hakarinda guhamagara uwo mukozi bakeka ko ari wamwishe umukozi yamwishe agumaho twebwe dore ntuye hano hano n'abaturanye banje batuye hano nawe twajyaga tubonana ariko sinarinzi ko afite iyo satani ingana gutyo yamuziritse umutima ameze gutyo mu burakari bwinshi abaturage bavuga ko batiyumvisha neza impamvu mama Kevin ngo wajyaga biyoberanyaho yita umuhanuzi inzego z'umutekano zamutwaye hakiri kare bakamubakura mu maso ngo bakabura uko bihorera kuko ngo nawe ubwabo bari biteguye kwishora mu cyaha cyo kwihanira ese ko muri iki gihe umuntu agenda yambaye ugahuka intama imbere ari amasega aryana ubwo wabivuga ngo iki muraseka mukavugana ariko nta muntu ureba mu mutima w'umuntu ariko iyo bataza kumuhesha ngo bamujyane ijoro ryose natwe tuba twishimiye wenda tukahacumurira uretse umwana Michelle wishwe ateye ibyuma mu mutwe abaturage banavuga ko bakuru be batatu bari mu bitaro bya Kibagabaga kuko barembye ngo bishoboka ko nabo barozwe none hegitangaje abakuru be bose nabo yabaroze nabo bari mu bitaro bakuru be bangahe batatu ubu bari mu bitaro Kibagabaga ndetse n'umwana we nawe yariye kuri ibyo biryo yabarogesheje atabizi abaturage basaba ko bahabwa ubutabera bunoze byaba ngonguza hamwe n'icyaha cyo kwica uyu mwana nawe akaba yakwicwa gusa ngo bitabe ibyo akazazanwa kuburanishwa imbere yabo aho yakoreye icyaha bace n'umuco wo kudahana niba biri ivuga ngo wicishije inkota nawe yicishwe indi wenda leta y'u Rwanda yakuyeho igihano cy'urupfu ariko hari ibindi bihano birura mu Rwanda bihari umuntu yagabwa umwana utarakarira ngo ahabwe akagusekera Yongwe TV twarangije gutunganya inkuru na rwego rw'ubuyobozi cyangwa izindi nzego bireba rwagize icyo rudutangariza kubijyanye n'iyi nkuru gusa amakuru agera kuri Yongwe TV nuko uyu mugore wa Makeve n'umugabo we icyarimwe n'uyu mukozi witwa Liberata ngo bamaze gutabwa muri yombi n'inzego z'umutekano
avuga ko byanze bikunze bakeka umuturanye w'uyu muryango bari basanzwe bita ama Kevin, kuko ngo uyu mugore baturanye umuryango kuwundi kandi bakaba bari basanzwe bagirana amakimbirane ya hato na hato. Bakanakeka kandi undi mukobwa witwa Liberata wari umukozi witaga kuri uyu mwana Michelle witabye Imana. Ubwo byabyo kutavuga ngo turakeka umukozi gute kwivugira ngo acike nabyo ni ikimenyetso. Yego. Kabiri kindi shora gutuma tunabikora ni gute umuntu agutabaza nk'umuturanye ngo ndebera ari wowe hari ntureba uru mubyeyi nabyo ni cyaha. Icya kabiri kuki nk'umubyeyi wabonaga ibyo bintu ko atahamagaye nimero y'umuntu babana mu gipanga yigira hakarinda guhamagara uwo mukozi bakeka ko ari wamwishe umukozi yamwisha guma twebwe dore ntuye hano hano nabaturanye banje batuye hano nawe twajyaga tubonana ariko sinari nzi ko afite iyo satani ingana gutyo yamuziritse umutima ameze gutyo. Mu burakari bwinshi abaturage bavuga ko batiyumvisha neza impamvu mama Kevin ngo wajyaga biyoberanyaho yita umuhanuzi inzego z'umutekano zamutwaye hakiri kare bakamubakura mu maso ngo bakabura uko bihorera kuko ngo nabo ubwabo bari biteguye kwishora mu cyaha cyo kwihanira. Ese ko muri iki gihe umuntu agenda yambaye ugahuka intama imbere ari amasega aryana ubwo wabivuga ngo iki muraseka mukavugana ariko nta muntu ureba mu mutima w'umuntu ariko iyo bataza kumuhesha ngo bamujyane ijoro ryose natwe tuba twishimiye wenda tukahacumurira. Uretse umwana Michelle wishwe ateye ibyuma mu mutwe abaturage banavuga ko bakuru be batatu bari mu bitaro bya Kibagabaga kuko barembye ngo bishoboka ko nabo barozwe. None hegitangaje abakuru be bose nabo yabaroze nabo bari mu bitaro. Bakuru be bangahe? Batatu. Ubu bari mu bitaro Kibagabaga ndetse n'umwana we nawe yariye kuri ibyo biryo yabarogesheje atabizi. Abaturage basaba ko bahabwa ubutabera bunoze byaba ngonguza hamwe n'icyaha cyo kwica uyu mwana nawe akaba yakwicwa gusa ngo bitabe ibyo akazazanwa kuburanishwa imbere yabo aho yakoreye icyaha. Bace n'umuco wo kudahana niba biri ivuga ngo wicishije inkota nawe yicishwe indi wenda Leta y'u Rwanda yakuyeho igihano cy'urupfu ariko hari ibindi bihano birura mu Rwanda bihari umuntu yagabwa umwana utarakarira ngo ahabwe akagusekera. Yongwe TV twarangije gutunganya inkuru nta rwego rw'ubuyobozi cyangwa izindi nzego bireba rwagize icyo rudutangariza kubijyanye n'iyi nkuru gusa amakuru agera kuri Yongwe TV nuko uyu mugore mama Kevin n'umugabo we icyarimwe n'uyu mukozi witwa Liberata ngo bamaze gutabwa muri yombi n'inzego z'umutekano. D'Antoni Gasigwa, Yongwe TV.